nitwa Ndyamanzindutse Sipiriyani, abenshi mwaramenye, ariko ubuzima bwanjye bukomeje kumbera ingorabahizi. Sinzi nimba nababera ikibazo cyangwa ngomba kubabera igisubizo. Kurikira iki gice. Kile siku nashwana ile bile bimama byakana kama kina Ndyamanzindutse. Kusema no kugenda bivugiye. Mama yangu. Kitoto. Dada. Mzuri kweli. Mama yangu. Yala angalia. Yewe nikucheki. Wewe nikucheki. Hivi nikucheki. Ila. Haki wewe mzuri kabisa. Wewe ni mzuri. Dada. Mi nataka ukwe bibi yangu. Mi nikuowe. Na kugira umugore wanjye kufanya mariage. Njewe. Wewe. None ibintu wamweje si. Mi nataka nifanye mariage mimi na wewe ukwe bibi yangu. Haki ya Mungu. Mimi wewe. Je, Katarina. Wewe unijua. Sasa dada, leba hana angalia mimi. Angalia ili bijangu. Ili. Diamant original. Unajua ni top, naikwe. Kutoka Grand Pa Kofi Olomide. Wenja nisukumia ni Kofi ni waima ni Grand B. Diamant original. Niko na pesa bwana. Sasa dada, wacha nikwambie kitu moja. Mimi uniona hivi. Nilikuwa nacheza mu orchestra ya Kofi. Pale Mkongo. Kofi Olomide. Grand Pa. Na jina kama orchestra. Nikuoneshe mfano. Kuna zile nyimbo anacheza Karaibwingi. Karaibwingi. Na Karaibwingi. Amikenda kunana. Amikenda kuna dada ye. Amikenda. Mimi kwa nacheza pale. Kwa hatari. Mimi maleo. Alafu Kofi noni. Vie Kofi wanitaka ndi. Nataka vie manzele. Unaje kama na kwepa hivi kidogo hapa. Kubafu rekodi. Kofi anasema vie manzele mimi nakuwa sasa. Vie manzele. Wewe ntabyo zinone. Wallahi ko ni hata. Shomo yakani. Abafana. Madolari. Dolari. Mimi na lanteni kwa napinda pata hivi. Anianza kutungisha. Wallahi. Maskini mchezo. Nafurahi kweli. La kizuri. Alafu nakali kurudia garuka. Mimi nikifitararesha reka ngukunde we Amarusaro ndagukunda. Amarusa urabizi nyine kumfunga. Marewa ngamuraza ngo pu. Ndyamanzindutse. Amarusa urabona ikigali Nyabugogo. Musanze ku mazi. Twese tugenda hasi. Marewa kaza. Amuraza. Pu. Kama ndamwishi. Mama Rusaro nakugura umugati ukawurya mari wakaza agahitaza ngiye nkamurasa hajya nkamumwoja na Ndyamanzindutse hajya hari igikombe cyabyinaga mwara muri orchestra gifite amabuno nkaya yawe kizuri we dada nuko fasha kunyibyinisha ko unavuye muri mikoro yawe bana unacomotse vie manzele none nitaka nyifata guringa wakabyina mu zina ryanjye manzele manzele kipeo iko ngajya nkindukiza gutya manzele yewe manzele mama sina furahi no rwandiko jo pale sasa nifua nafanya kazi pale sasa usiku unafurahi kweli wallahi kibaza ikintu wanyweye umunsi cyanyoye vie manzele dada wallahi mimi nakupenda mimi nikikuona iyo ngubonye umutima wanjye unadunda haki ya Mungu usinibusu basi Mare subone ndi kugushinyikira ngo ugire ngo nishimiye ibintu uri gukora
ni kwibaza ikintu cy'ikigabo kingana gutya niba ufite ubwenge urutwe rwawe niba rurimo iki inda yawe urimo iki nta bwenge ururu rwawe uri kwikaraganga uri kubyina wizunguza uko tuhenuka uhegira ukagira ngo nishime abandi bagabo mu ngana bari mu kazi woranga uri kwitiginyura nta kintu kimwe wikaraze umuntu w'umugabo ushaka kunshaka ngiye Catherine umukobwa njya manzindutse ngo mwemere umbere umugabo n'undi munsi jya ureba bo mu ngana cyangwa urebe urugero rwawe ikintu cy'ikigabo kidafite ubwenge wikangishwa ibiswahili ukagira ngo nukurubona rungana gutya nitakuwoa abana uzabaze n'undi munsi mimi nitakuwoa ngewe nasemaje njama sasa azabariongorera se mimi nitakuwoa unajivimbisha sana unajivimbisha kwa nani wa alaikum salaam rahmatullah mukobwa abanyagushinyika ubwira soko mushaka nona kandi nta gihe mfite cyo guta akundi wa mugore mubaze ntago twaguciye hano indunyiyama hano hanyuma se ko magarutse niba barahanyiyamye ninde se ufite ubwo burenganzira ahubwo bwo kunca hano waba urimo wowe ariko komeruka ngo wararongowe buri munsi uburaho iwanyu ubundi urugo rwawe urwitaho ryari muko ayayayayaya bwira soko mushaka arahari ntawe uhari ndavuze ngo nkubure kandi byo nago bikureba wowe uravuze ngo ndakubabariye cyo kora ubwire so ngo nibirenga kuwa gatatu ataraza gutwara indangamuntu ntazagira ikinambaza ariko bibaza niba muganza nirangamuntu kubera icyo utagira utamubwira ko mara yemera umva mubwire Nyamanzinda nibirenga kuwa gatatu tateye intambwe nguze kuyifatira ntuzagira ikintu mbaza none ntawe waruza kuwa gatatu se nibwo ngombwa urayimanuye uzaza kuyitwarira iwanjye nibyo nashakaga kuvugana nawe ariko ubundi ndyamareka nkubaza mu by'ukuri burange nawe twapfuye iki urumva ntacyo twapfuye ni gutushaho ufata imari yanjye warangiza ukajyana kwa Marewo Marewo uramuzi wo umva uzi yuko buriya ntuza Marewo usibye na sida arwaye nusibye na sida arwaye uzi ko Marewo arwara n'igice warangiza ukavuga ahubwo ndimo kwibaza n'icyo cyakuzanya ngaha reba kuntu urimo kungira umbwira ayo magambo yose uzi ko nkutwitiye ari we utwite iki utwitikira mwite iki abandi batwite iki mwita umwana ariko ubundi reka akoreka mbyivurira ntirangamuntu yanjye ibyo umwana ubireka Nyamanzinda ngiye kuguha devoir imwe yonyine itagiriye kabiri uranyumva neza none wese umwita amazina nose ubundi twita impanga nari nkubwiye devoir numva ntago nari nkugoye ntiwari no kumenya icyo nshatse kuvuga shaka kuguha umukoro ariko Nyamanzinda niba uri umuntu w'umugabo ubu koko wakwibagirwa igihe watereye inda hari ninjoro ndabyibuka igihe hari ninjoro reba umugore wawe buri munsi mama Eric ndatwite bimenye nyine mama Eric bimenye uzi ko iriya nda irengeje amezi 6 yakabaye ari imvutsi nagaragara ariko niba yananayikuyemo uzamubaza aho yashize umwana uranyumva andeba ese waruje kunkorogosha ese ko Mama Rusaro ndagukunda urabizi I love you bro je t'aime Mama Rusaro ndagukunda urabizi rwose ngenda gukunda Mama Rusaro na Rusaro n'abandi bose amfucyuri ni modoka ngo gutwara Nyabugogo mu Gasyata muri gare Musanze handi ku mazi tukagenda ngenda gukunda rwose wankunze nta mani nta body nta nzakujya n'umurya gitera mu cyura muhanzi bega urabizi se nawe azakora ngenda gukunda Mama Rusaro urabizi I love you je t'aime sana ninakupenda I love you so much je t'aime trop yes no urabona tukagenda i Kigali no mu modoka no mu nenge ngo ndi modoka ngo gutwara ngo mama akacu kasubiwemo
Uzi ko papa yabimenye? Ibiki yamenye? Hari umuntu waturaburije? Hako udatobora ngo mbwire yamenye ibiki? Kudatwite. Ivo kucyomwa gucyatuka gutama kukabibwira so. Mama ntago ari cyo bivuze, ahubwo ni umuntu wagiye urabimubwira. Ivo, ndazibarwa nzerekeza he? Harya ntabwo ntwite. Se. Aiwe. Ndabigenza. Mama simbizi rwose. Uzi? Urazi ikintu ntekereje? Nshakira sesitomate. Yikize kandi? Nshakira sesitomate kwirabika ahantu hose. Ubundi nzatangira ntake ni mundaharanyije mvuga ntindira burudutse mu mwana yikubise muri wese. Ariko mama uri umuteka mutwe koko. Ahubwo sura mugabo uramuyobe yagiye muri toilette akazicukura akareba neza niba urwo ruhinja rurimo. Ntibidakunda urumva mbigenza nte. Yala. Leo jua liko kali. Paka naleta jasho. Ya. Nyama. Salamu alaykum. We kafiri bana. Ningekutoa salamu na kafiri wewe. Mara musi. Una shida gani sasa? Unafikia kiwazo kunsuri. Asa ni zindi mufiti. Akwenye sore pasha. Ese hari kibazo kubana ari nje. Una shida gani ndabizora ni bibazo bantu. Ufite kibazo kiwe. Kana hapa kwanza. Kaa hapa tuongee vizuri kama mwanaume. Bicarana tugane nk'abagabo. Sasa vini jamaa. Uko na shida gani? Probleme gani sasa? Ufite kibazo ki? Ikibazo ngiye iby'iwanjye mugazabirwanira. Mama yimwe. Kunyumba kwako? Madamu yako si? We mwanamume kama we, mugabo nkawe. Ufite ubwanwa kama hubu. Suna. Umugora kunanira gute kweli? Nyambi? Tena ururwo rurananeka. Unataka kusaidia nini sasa? Urabona ko Ushanda kufasha iki? Nyine kumva nyine kukuga mu gihe ushaka kujya mu banze nitekerezaho wambara ukancumikira utusutu. Wewe vini jamaa. Tena wewe. Mimi nakwambia toa ile mwana haramu. Zile kusho, zile ngurube. Uzikore mu rugo rwanjye. Kisho nakuwa kunomba chumbi. Ahubwo uziko uvuze ico kintu kanyibutse. Uzi n'ikindi uramugura ashobora kuzigurisha. Ngiye kuzizana. Unasema we na mata wewe. Unaita ngurube hapa. Auzu billahi minash shaitani rajim. Wewe. Mimi Muislamu bwana. Unaleta haramu hapa. Kuongea kuzizana urumva sinose nibazigurisha. Unaleta ngurube hapa. Wewe. Chunga sana. Nakwambia chunga sana wewe. Ahubwo ndumva no mundatangiye kunjivoma. Ni mama ndumva atangiye kunjya. Nyine emera ko hari kunjya. Mukire mwana wa. Ubwo nta kundi ngiye gushaka uburyo njyama nzindutse ngera imbere ntangira ntaka. Ntimundaharanyije ku buryo muragira nkamuragira. Atarerukira muri wese. Ahubwo ni twaro hinja rutakaye muri wese. We ngataka kandi no ugomba kunshyigikira. Mama singo beshye ibyo noneho niba dufata. Nuzavuga ko numufatanya cyawe. Ubimenye? Ariko baramutse bagufashe. Uzi baramutse bagufashe. Niba bakujugunya he? Niba bagufungira he? Mfunga se bamfungira iki? Hako cy'ubutankigikira ngo uvuga uti mama abazanye ibitekerezo bizima. Urumva cyatari igitekerezo kizima ku buryo nshobora aho gucungira. Njyama nzindutse ahe ngo kwitumbira meta nitakisha. Ndaharanyije. Kandi gatekereza nzi sikubiriye mvuze gutyo. Ubinja rwaguye muri wese. Abaturage bazagira baryo bakaza kudutabara bagakora ikiriyo bakaduha kudufaranga. Mvira none mama ageze mu mafaranga. Nyine kwa kundi bavuga ngo amafaranga peteroli bahita baduha ku mafaranga. Mama birabe byuya nibe maraso rwose. Kuki utari kumva ariko komba mfite ubwenge ko mfite ibitekerezo bizima. Wese kuki utakumva ko papa yacukura toilette none hakajyama akajya kurushakamo. Wese ya mugabo nago umuzi wowe. None se njye kuki ntamubwira ngo uruhinja rwikubisemo inkare zarubabuye imyanda yaruyongesheje. Nyane zarubabuye babarira imyanda yaruyongesheje ubwo umwanzuro n'uwo nguwo. Kamata zile ngurube zako. Genda uzigurishe. Amafaranga ava mu yazane nkucumbikire kama nataka chumbi. Nongweke uzi kuri ya yindi gitare igiye kubwegeka. Ibyo kubwegekanya ntacyo bimbwiye. Kama unataka chumbi, leta pesa.
nenda kuvuzisha zile ngurube zitoe pale kwangu urete amafaranga hapo nikucumbikiye ujya numva nkubwira ikibazo ntabwo kubona amafaranga si ngombwa kugira ngo ngurishe ingurube ahubwo uziko cyebura ndimukiriraga nuko niambie sasa ufite 200,000 nakiza ahantu ndumva narabihishe kweli ndabitse mbishyira ahantu hapo sasa 200,000 desambale ujya ni 200,000 1200 200,000 zote sasa leta kupesa sasa nikupatia chumbi zana 200,000 na mimi nikuchumbia nipatie chumbi hapo unalala ndose ku buryo nose ko ngusabye chumbi nje kukodesha utakula nini kama uko hapo utakuna kula nini unauza uri kurya iki hapa kwangu mimi nakulaga kuku samaki chipsi unaleta tumba hapo utumbura kama saka bati utashira mikisi utazanya mafaranga ushaka ichumbi rero leta pesa unakubara urabyeme nuzeme naribi nataka kuma okay kama utaki wende sasa unaka ukigende kama wewe utashaka gende utashaka urayazana sasa kama urayazana sasa tutaishi kwa masharti kumabwiriza kwanza ngwa nikuoneshe sharti la kwanza ibwiriza rya mbere ugomba kubahiriza ngoja kidogo kwanza kazi ya kwanza ni kuosha vyombo koza masahani haya yote utamanzi ndutse nkogereza amasahani Mariwa pu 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 Mama Rusalo, je t'aime beaucoup. Coucou de la kumazi, kukoga magazi, kukoga, ukagenda kukoga. Mama Rusalo. Rusaro.